Yes, twongeye kubahereza ikaze kuri mwe mwese mukomeza kudukurikira. Nk'ibisanzwe akaba ari UR Update TV, mwibutsa gukora subscribe niba utarayikora kugira dukomeze twubake umuryango, kandi umuryango twese uba udufitiye akamaro kuko niho amakuru aba agiye atandukanye aba agenda aca, yaba ay'akazi, application, amascholarship n'ibindi biba bigiye bitandukanye by'umumaro. So rero natinze, rero tugarutse tugira ngo twongere tubibutse yuko kwiyandikisha bigikomeje hano mu karere ka Bugesera ku mwanya w'akazi ka DASSO, nk'uko twagiye tubibabwira mu minsi yagiye itambuka yuko harimo imyanya 28 aribo badaso bakeneye. Tubabwira ibyo ugomba kuba wujuje, ngira ngo ngibyo imbere yanyu, si ngombwa ngo tubicemo ko twabibasobanuriye bihagije mu mavidewo yagiye atambutse. Gusa icyari kituzanye hano ni ugusubiza ibibazo bimwe na bimwe bagiye batubaza abantu, ndetse no kongera kwibutsa yuko gutanga dosiye zanyu zikubiyemo ibisabwa hariya ku karere ka Bugesera bizarangira ku itariki 24, kandi uyu munsi tukaba turi ku itariki 21, bisobanuye yuko habura iminsi 3. Urumva rero birasaba kubikora vuba niba wari waracikanwe cyangwa wari warongeye kubyibagirwa. Dukoze iyi video kugira ngo twongere tukwibutse yuko igihe cyegereje, nyaboneka niba wumva ukeneye kuba umudaso wabikora vuba cyane, kuko urabona ko itangazo rivuga bizarangira kuri 24 z'ukwa karindwi saa 11 kwakira amadosiye, bityo bagatangira kuvangura cyangwa se kujonjora abujuje ibisabwa, bakazakora ikizamini cy'akazi ku itariki 31 z'ukwezi kwa karindwi kuri stade ya Bugesera nk'uko twabibabwiye. So rero nta byinshi ndi buvugeho, ni ukugira ngo mukomeze mwitegure munatanga izo dosiye zanyu hakiri kare. Gusa mbonereho no gusubiza abantu bagiye batubaza ati iyi fomu bavuze kuzuza ngo iboneka ku rubuga rw'akarere, ati ntibari kuyibona. Ibyo ntabwo ari ngombwa cyane, wowe niba ufite fotokopi y'impamyabumenyi y'amashuri wize, fotokopi y'irangamuntu, icyemezo cy'ubudakemwa mu mico no mu myifatire, icyemezo cya muganga kigaragaza ko ufite amagara mazima, izo dokima zose ufite kuzifata ukaba wazishyira muri envelope ukazijyana hariya ku karere ka Bugesera muri biro y'ubunyamabanga rusange bw'akarere. Aho ngaho ukihagera rwose baragufasha ibintu bibashe kuba byagenda neza, si ngombwa ngo iyo fomu ube wayujurijeho, niyo waba utari kuyibona ukihagera bari guhita babafasha mukabasha kuba mwabisubiza neza, cyangwa se bakakwereka ukuntu ubigenza bitakugoye cyane, cyane ko n'ubwo wayuzuza n'ubundi bizagusaba kujyana ibyo byangombwa n'ubundi ku karere. So rero ngira ngo byari ibyo ngibyo tuje kubasobanurira neza, mukomeze mugerageze amahirwe kandi tuzakomeza kubakurikiranira gahunda zizagenda zikurikiraho kugeza birangiye muri rusange. So rero mukomeze mugire ibihe byiza, amahoro y'Imana abane namwe.